Kipe ni muhimbi. Azaro muntu wizewe. Ariko ni ariko ngiye nkeka ko. Nkeka ko bizanagora none habareye kugira ngo bemere kuko barakanzwe ryo gukanze. Yagukanze ni ibinuro. Ariko ibi batangaze batarifa yenu. Ariko ibanga nzaba ndi mena. Ibi batangaje mubonye hari umutaramu uje kwiyamamaza. Avuye he? Murabarirwa yo amabere yikora batonsa. Uretse nge nzabivuga. Hari umutaramu noneho. Muve kuri bya biningi biki. Afite icyo bita imigabo n'imigambi. Arakubita asaka kwereka uburyo. Noneho arakwereka uburyo. Muve kuri bya bindi ngi biki n'ibiki. Uwe n'ikibanza cyamaze kuboneka ahazashinga amazu y'amahome ya Rayon izabamo ahazashyira ikibuga cya Rayon Sports ikimyitozo bisi ya Rayon Sports yateguwe yatangiye no gukurwaho ivumbi. Uwe ivumbi ryamaze kuva mu Budage bisi yamaze gutegurwa n'amakuru mfite. Iri nagozanya kugenderamo. Bisi nshya ni ukuvuga warazana bisi nshya mureke iriya ngo ikibuyu ngo kiki ngo cyapasutse ngo ibibuyu by'imyuka ngo byapasutse ngo ipine ngo yananiwe ngo guterera ngo bisi ngo yageze shyorongi ngiragwa umva umutaramu we bavariya kuri Mercedes Benz mu Benzi barimo barayihanagura ivumbi. Uwo mutaramu yambwiye ati va kuri bya bintu byo kuvuga ngo ibiki uwe aje kumenamo ariko muretse gusa yambwiye ati wimene ibanga batangira kunkorera kampeni ni Sadate. Sadate urumva yagaruka umutaramu yambwiye ati ceceka byihorere udakora kampeni hakiri kare ukabukoza ibara we n'umuremuzi ise kuva kuri ba sekuru n'ubuvivi n'ubuvivure we yarambwiye ati ninjye mureyo original iva kuri abo ngabo wayawaye n'umureyo yambwiye ati we bushyize baruhazi ariko bisi nshyashya baziyamamaza barimo barayihanagura ivu urumva twavuga ngo hasigaye iminsi icumi iriya aravuga ati yo sinyemera we ugerumani kuko ubundi njye basi nemera zenyewe ariko se si basi gusa nanjye kuvuga n'ibindi ariko niba itariho marike ya Uraya apeli injenye bisi mwanza barakangarana ubundi iyo bisi ni bwoko ki niyo muri Aziya cyangwa niyo Iburayi oya bisi ntabwo Rayon Sports ari cyo kibazo rayon ijye kuzana bisi ivuye Iburayi nareke kuzana batataza rwa Uraya toka viwanda oya imishinga toka viwanda ni Uraya bizu uwo mutaramu twavuganye hafi amasaha atatu yambwiye ati warahiye niwe ugiye kuyigurira ko yambwiye yambwiye ati ngewe n'umureyo n'abantu banzi atariko ahiye uvuze baratangira bagasesengura yambwiye ati kampeni nzaza kwikubita habura iminsi itanu we ni ibikorwa kampeni yo kuyobora Rayose Rayon Sports waravuga ati afite feza arimo yambwiye ati va kuri izo bisi zite ati kugeza ishoronyi arashya warahiye ngo ikibuyu cyapasutse ishoronyi kigenda gute kazuba ariko warahiye igihe cyo kwesikora kwabareyo cyararangiye yabanje no kumbwira nabi ibyo bareyo barabihanze narakumvaga nicariye aha uraho ushyigikira ari Uraya se ari Marekani uraho ushyigikira ati washyigikiye Sadate ugiye gutata ngiye numvaga tunahuye nagutera n'umutwe nangira ngiye kumwika ushaho mubwira ariko ibyo mbwira ni ibiki numva ashaka no kumukupa arambwira ati ariko si cyo kinzanye kinzanye ni icyo ushaka kukubwira va kuri bya bindi by'abantu baza bagatangaza ibyo badafite ngewe barabanza babona ibikorwa bisi barayihanaguraho ivumbi Benz ize hakipe ni muhimbi azaro muntu wizewe ariko ngiye nkeka ko nkeka ko bizanagora none habareye kugira ngo bemere kuko barakanzwe ryo gukanze yagukanze ni ibinuro ariko ibi batangaze batarifa yenu ariko ibanga nzaba ndi mena ibi batangaje mubonye hari umutaramu uje kwiyamamaza avuye he? Murabarirwa urashaka ko abareyo amabere yikora batonsa uretse nge nzabivuga hari umutaramu noneho muve kuri bya biningi biki afite icyo bita imigabo n'imigambi arakubita asaka kwereka uburyo noneho arakwereka uburyo muve kuri bya bindi ngi biki n'ibiki uwe n'ikibanza cyamaze kuboneka ahazashinga amazu y'amahome ya Rayon izabamo ahazashyira ikibuga cya Rayon Sports ikimyitozo bisi ya Rayon Sports yateguwe yatangiye no gukurwaho ivumbi.
Uwe ivumbi ryamaze kuva mu Budage bisi yamaze gutegurwa no makuru mfite iri nagozanya kugenderamo bisi nshya no kuvuga warazana bisi nshya murekiriya ngo ngikibuyu ngo kiki ngo cyapasutse ngo buyu by'imyuka ngo byapasutse ngo ipine ngo yananiwe ngo guterera ngo bisi ngo yageze shyorongi ngiragwa umva umutara mu bavari ya kuri Mercedes Benz mu Budage Benzi barimo barayihanagura ivumbi Uwa mutara yambwiye ati va kuri bya bintu byo kuvuga ngo ibiki uwe aje kumenamo ariko buretse gusa yambwiye ati wimene ibamba batangira kunkorera campaign ya ni Sadat se urumva Sadat urumva yagarukwa ko umutara yambwiye ati cece cyabihorere udakora campaign hakirikare